Inzi gushemba kabumbu kagashemba tugakubita amatire njyewe uyu mubona nigeze gucuranga ingoma kubwegera bambintuko umuntu akambagirisha ari wage guteza undi muntu imbere umutuku na sheya kubushize naraharuye nsanga ibisirimba byanje byamenyekanye nakoze kuri diskete ni hafi 198. Hello guys, murakaza neza kuri Moses 9 TV. Ni umwanya tuba tugiye kubagezaho amakuru y'ibyamamare tubazanira abastari mukunda kugira ngo mumenyeho byinshi mutari muzi. Kuri uno munsi turi kumwe n'umustari muraza kumenyaho byinshi. Cyo musabwa ni ikintu kujya kuri Moses 9 TV ku ma platform yose tuboneka ariyo Facebook Moses 9 TV, Instagram kuri Moses 9 TV ndetse no kuri YouTube channel yacu kore subscribe kugira ngo ubu wa mbere kubona notification byiza mukeneye byose turabibazana kuri Moses 9 TV. Uwo nta wundi turimo turavugaho no umwami w'igisirimba nkuko abanyamurenge benshi bakunze kumwita. Reka atangira twibwira. Urakoze cyane. Nitwa Gasore Blaise bakunze kumwita ku izina rya Bea. Uri umugabo ufite abana babiri. Urakoze. Tangira utubwira neza witwa Bea. Kuki abantu izina Bea ryaturutse? Okay, izina rya Bea ntimwanteguje ngo nzi nabiteguye uko ndi usobanure uzori babwira undi munsi. Ariko n'izina rifite amateka menshi. Dr. Bea. Ibyo byavuye. Dr. n'izina bahishuriwe abantu bararinyita. Ntabwo ari wowe wagize. Ntabwo ari njye wagize rwose. Utangira gucuranga watangiye he? Usubundi wavukiye he? Twese kuko mubizi twavukiye muri Kongo. Ariko njyewe navukiye muri Byura, abita muri Byura. Hariko namwe mwamumbaza niyo mwavukiye. Nabaso ndetse. Watubwira igihe watangiye kwiga umuziki? Okay, natangiye umuziki kera, natangiye gucuranga 2003. Nicyo gihe wabyigiye? Cyo gihe natangiye gucuranga. Warabyize cyangwa wahise utangira gucuranga gusa? Ukuntu natangiye gucuranga hari umuntu twabanaga, hari ibintu twitaga muri muzika kera ariko mu Kinyamurenge babyitaga ngo ni première, deuxième, troisième, donc 1 4 5. Ico gihe nabwiraga umuntu twabanaga yitwa Desire wa USA anyereka iyo nzira. Donc yari 1 2 3 niko twabyitaga première, deuxième, troisième. None amaze kumpa iyo nzira ibindi byose byavuye mu bushakashatsi nagiye nikorera njyewe. None se kuri cyo watoye kwiga gucuranga cyangwa se kuri cyo watoye gucuranga nkayo career yawe ntiwakora ibindi kandi banasanga? Okay, buriya umuntu azamenye impano ye muca abona gifasha abandi. Ica kabiri nico wumva ubundi ndashobora kuba nkina umupira, ndashobora kuba nkina basket, ndashobora kuba ncuranga piano, ariko muri ibyo byose nkareba ikifite imbaraga muri nje. Eske muri ibyo byose ico nkunda niki? Naje gusanga rero mu mikino yose nzi cyangwa se mu byo byose nshoboye sanga music niyo ifite capacity ikomeye mu bugingo bwanjye. Ukiri mutoya ni iki wumva ko uzaba ukiri mutoya? Kiri muto taranakora no kuri senga. Nibyo, kiri muto nari umuyombe usanzwe. Benshi barabizi, bamwe bari hanze n'abandi baracari i Burundi. Nasobanuraga n'amandiko mu rusengero nanezerewe. Kanezerwa mu imbaraga z'Imana, Imana ikambishurira ibintu. Then va muri iyo etape kubera ko nuvaga sente bayicuranga kuviranyuze bitanijira muri iyo kariyeri yindi y'umuziki. Kuva ico gihe rero kugeza ubu nico canyuze niyo, donc namenye ko ariyo mpano yanjye nyakuri. Ukiri mutoya nta tundi tuntu wakundaga gukora ampare ko uvuze ko wakundaga gusenga? Nta bindi bintu wakundaga gukora ukiri mutoya? Nkiri muto en fait njyewe sinakubaganye cyane. Ntabwo nabaye mvuge ngo nkiri muto abato bakinaga utuntu twinshi. Hari abahungu bakinaga nkahoro, abakobwa bakazashira umusenyi mu dukopa bagaterana akabumbu. Ibyo byose nabibayemo. Ahubwo nkiri muto nakinya akabumbu bisanzwe kigishana, ndetse namwe bamwe baragakinye kibishana.
nari nzi gushemba akabumbu kagashemba tugakubita amatire n'abana aho nyuma yo gukubita amatire y'akabumbu takindi kintu nakoze nuko nimvise ibintu by'Imana je muri ico kiyumbe mva mu kiyumbe sengera music. Ubwo bwa mbere ukora kuri Center ari muri 2003 none se utangira gucuranga 2003 ubwo nibwo wakoze kuri Center wakuze wumva nabaye bacuranze wakuze wumva bazwi. Okay, tangira gucuranga nari nzi abacuranzi bake bashoka nari nzi Mima cyane cyane ko nawe wabaye nka promoter mu bwoko bwacu ari nawe wabinkundishije kuko ico gihe ntangira gucuranga i Burundi alarme yakundaga kuzayo cyane none Mima yacuranga Senegal umugabo bitebye bituma nyikunda hariyo nka undi mucuranzi bita Kibongi nawe bityo ndi kuvuga abacuranzi ico gihe ntangira bari bazwi kandi bari babizi bankundisha ico nakoraga hariyo nkaba musore nabo bari abacuranzi beza hariyo nk'abandi bitwa ba Munyakuri ndi kuvuga ico gihe abo nibo bacuranzi nagiye mbona mu bwoko twari dufite abandi nabumvaga amazina ariko barapfuye kabo bita bagasore bandi bapfuye n'abandi ariko abo nibo nakuze nzi bituma nkunda ibyo bakora nanjye ngendera muri ya lire yabo. Tukiri batoya hari uburyo abantu bagendaga bumva ibisirimba uri mu bantu nawe bigeze bacura ibisirimba bakoresheje disquette bacura ibisirimba bagakoresha disquette bakagenda babihana cyangwa wakuze usanga ibyo bintu byaravuyeho yo gushira ibisirimba ku ma disquette cyangwa kuyicuriraho? Okay, ndi mu bantu bakoze disquette cyane uretse na disquette ndi mu bantu bakoze musique abakorari bakajana muri studio kaza ngora disquette kindirimba 12 abakorari bakaja gusohora. Ndi mu bantu kuri none ngubushize ndagira ngo ubanza nari nzi ko wenda muzampamagara muri interview kubushize naraharuye nsanga ibisirimba byanjye byamenyekanye nakoze kuri disquette ni hafi 198 bizwi mu rwego komeye rw'isi ndagira ngo kubazi gisirimba kuba tegera gisirimba kubera ko numvaga inspiration ije kavuga ngo iyi ntiyo pfa gutambuka kugira ngahita nkora record y'igisirimba dore ngahita nkora disquette kagenda nshiramo piste par piste none ikaba disquette iri full kayiheza abantu bakagenda bacuranga mu matorero atandukanye. Ni ukuvuga ngo njyewe ibisirimba nacuranze ni byinshi disquette nacurange bakorari ni byinshi mbese ndi no mu bantu uretse ba Mima badutangiriye kuko Mima ni nawe wavumbuye inzira ya disquette uretse abantu badutangiriye nka ba Mima nanjye ndi mu bantu batumye wenda disquette zikwiragira hirya no hino kwisi atandukanye. Ugitangira gucuranga niye kanisa wacurangiye? Ntangira gucuranga nacurangiye kanisa ryitwa Umoja ryabaga i Burundi Bujumbura aho bita mu Cibitoke naryo torero nacuranze mwe navuga ko nacuranze n'imyaka myinshi ije kuba k'imyaka 5. Nyuma yo kuva muri iryo torero nahise nje i Rwanda nanone mu kazi kuva 2008 nacurangaga muri New Jerusalem icamo niyo nakoze imyaka ije kuba nayo nk'itanu vayo i Kigali bampamagaye ico gihe nari maze gufata karere be nancuranga abantu bakava mu gasose babarira narafatishije neza be n'abantu bagomba guhamagara hirya no hino so simbivuge mu rwego rwo kwirata cyangwa se rwo kwizamura abantu benshi bazumva nabi kuri media mbivugiye mu rwego rwo kumva ko hari aho natangiriye kahava kaja handi hari abampamagaye nanone kahava kaja handi kimwe nuko navuye iyo ndibuka mvi Kigali navuye 2009 bantume mu giterane Nairobi bwa mbere 2009 ndibaza ko muri mwembi babambaza ndagira ngo nikaho mutari muri ho sinzi mwari bato wenda
twagikoreye mu kanisa ryo kwa Musinga ariko ahantu sinzaga kanisa ryabaga para abantu bake cyane ukuntu nanone ndacuranga 2009 subiri Kigali 2010 barantubira nane mu giterane c'abayumbe ndasubira ndagaruka aneba intandaro yo kugenda nshima Nairobi ndimuka Burundi mwumve ko rero aho natangiye gucuranga ni Burundi muri iryo torero ryitwa Umoja bagenda bantumira hirya no hino kugeza kuri none ukiri mutoya gitangira gucuranga akenshi ibikoresho bya muzika ntago byabonekaga muri Kongo bigeze ucuranga ipendo n'ingoma ari byo abakera bakundaga gukoresha njyewe uyu mubona nigeze gucuranga ingoma kubwegera bambinga ingoma y'ikorari yewe mwari muyizanye hano ngo ni pratique ni ingaruka nzayizana cyangwa namwe muzahitira no mufite amatorero nigeze kuvuza ingoma y'ikorari nyivugisha agatsintsino umugabo aranezerwa mbinga naritme ngira nayikuye ku ngoma kugira ngo ngire injyana nziranisha nubwo kugira ngo sinsobaganye niba ndimo playing keyboard ritme yose nayikuye ku ngoma ipendo nubu ndagira ngo muzarebe bushize ku gitaramo ca kabiri hano mugende murebe nari mumvuza ipendo nari nzi kuvuza ipendo mu buryo buteye ubwoba mugende musacinge ku gitaramo ca kabiri ka Kayore murareba kuri YouTube ndiye kuvuza ipendo nabyo nari ndizi mu buryo bwiza apana bijya bwo kwiga ngo umuntu usakaragira bwiza bwa technique none ariterera nkarifata ngasura nkarivuza kubera ko ibyo bintu nje mu muziki nababwiye ko nari umuyumbe nibyo navuzaga umukunga kavuza ikorari mu ngoma narangiza ngasirimba afite ipendo Beya ni izina rizwi ku isi yose ndetse na East Africa kandi hari n'abandi bacuranzi bazi gucuranga nabo kandi batazwi nk'uko uzwi wowe ni uwuhe mwihariko wagize kugira ngo umenyekane nk'uko okay ibintu byose bibaho hagenda abafaveri y'Imana ababizi sibo bamenyekana hamenyekana ab'Imana ishaka ko bamenyekana dukora umwuga umwe n'abaye urugero kare ku baririmbyi twari kumwe hano twadukorera ikiganiro singiye kubavuga bazi kuririmba cyane ariko batazwi cyane sindiyo dufite abacuranzi bazi gucuranga cyane kimwe nuko dufite abapasiteri bazi kubwiriza cyane ariko badafite public batazwi cyane ni ukuvuga ngo kumenyekana k'umuntu n'abariya bafite favor ariko hari favor y'Imana ku muntu ibi shaka kuvuga ngo runaka reka mushira aya mavuta muye ngo ari ijambo avuze mwana ashaka haba ni ikiganiro dukoranye hari abazogiteraho comment bamwe buzuye amashari abandi buzuye ibindi tutazi twebwe tukagira n'amashari ngo umuntu ngo yohereje link ngo dukore subscribe gukanda gusa ahantu umutuku umuntu akambagira ishari ngo guteza undi muntu imbere umutuku na share gusharinga gufata ugayohereza undi umuntu akambagira ishari abanyamashari rero ni benshi iyo rero umuntu amvuze ico ndakoze jewe nka Beya number 1 abanyegereje Imana number 2 binyereka ko muruta totalement binyereka kuri ya muntu mvuze tiduhuye nawe tituzonaho ubundi umuntu taza rwanya donc uwaruta umuntu azarwanya umuruta Subundi we nka Beya hari umunajyanama ugiye uvuga ati njyewe uyu muntu n'umujyanama wanjye iyo ngize ikintu igitekerezo runaka njye kumujya mfite abajyanama benshi utari umugore wanjye niwo wa mbere ariko utari umugore wanjye mfite abajyanama benshi mfite abapasiteri bagera 4 b'abajyanama banjye kandi b'abanyamwuka toshoka mvugira kuri media pour mama ariko abo ni abantu niyo babwira ngo nibs banzi imbere ndagira ngo baranasenge baramenya banzi imbere banzi inyuma
banzi iburyo banzi ibumoso. Nanjye iyo ushaka kubagisha inama niho njya mpamagara twababwira ngo hari ikiniki ariko mfite abajyanama abo nabo nzi bari banje, ariko abenshi habe nawe ukura umujyanama wanjye n'undi yo umujyanama wanjye unkunda wese yo umujyanama wanjye n'abanyanga ibo ndampavuye ko bavugaho barahari abatwanga banze na Yesu kanswe jewe. None se wababwira iki Abagenza abanyanga abo bagenda bakwirakwiza ibihuha ndetse n'ibindi, wababwira iki? Tacho no babwira ubwenge iyo butandukanye n'ururimi umuntu avuga ibyo ashaka, kuko number 1 ubwenge butuma umenya gutandukanya icyo uvuga n'icyo utavuga. Ijambo rya kabiri, umuntu wese waremwe n'Imana afite akanwa, kandi akanwa nako kuvuga. Tiwobuza umuntu wareke kuvuga ibyo atekereje ngo nabireke. 1 umuntu uri mukuru, 2 afite akanwa. Kumvuga rero kabeya cyo byo ndaco bimbwiye. Ikizombabaza ni kimwe, kandi cyo utuma mva kuri 6 nuko no kuri cha Imana tizivuga ngo ubwo be yavuzwe n'abantu 100 nabi ureke mba mwigije yo mpagurutse undi. Imana subikora, Imana ikora kuco yavugiye ku muntu no kureba ubusabane bw'umuntu n'undi. Nabavuga Kitengera, nabavuga Gidurayi, nabavuga Umoja, nabavuga Kayoro, nabavuga abo nge bose nabazi, kuko nikwemeza ko abana abafroderi b'amagambo nta muntu muri bo wari waza ngambwire ngo ese kuki wakoze iki. Kizekwera ko abantu batari seriye cyane nuko umuntu avugira umuntu hirya tawe umukristo nyawo mubwire ngo ese ko batubwiye ngo wararwanye ku muhanda, wararwanye nibyo cyangwa ndi warwanye. Uwo muntu abakwereye imbuto icoge nawe mubwira ukuri ukamubwira ati yewe byarashitse, kuko umukristo agira intambara nyinshi. Kandi cyane cyane ngewe namaze kumenya ko ndi muri target ya shitani. Shitani yakanze twiga arandegeye, nanje nzagenda nigengesereye aho mpuriye nawe n'ugutera ibondo. Nimba iyo target nyirimo byanga byakunda, hari ibyo shitani akubitiramo abantu. Shitani ndabakubitiramo umuntu kagasede akamavuga ngo vuga kuri beyi. Uyu muntu akamamaza amakuru atariyo, kandi amaze kayishimira. Kandi ukumva mbwiye media n'abazumva wese nzamzishimira, kubera ko iyo bavuze icyo ntakoze nta bindi bintu bisa nabyo. Hari umunsi umwe nigeze kubona bambesheye, umuhamya ni Patrick na nyene usirimba muri Amerika, bambeshera ikintu kanatangaye. Turi mu mahombe twadusirimba twasaze, amakuru yamaza kuri WhatsApp twasaza turi mu gitaramo. Kandi bamavuga nguko ntubobesha umuntu akamabesha ngo ko ndarwana Kitengera kubunyine mu kamono WhatsApp twiciranye muno twadukorana namwe interview. Ndatangara namamenya nyine ko shitani yasaze yazutse n'abaye bose kugira ngo ishake gushaka kumara imbaraga, ariko naraze ndayipfumukana namaca mu myanya y'intoki ukuntu ndahagaze n'amaguru yombi ndahagaze ntaco nzawe. Kwisubiriye kuri kariyeri yawe y'ubucuranzi, hari abantu be afite ajya yigisha gucuranga abanyeshuri? Hari abanyeshuri umaze kure? Abanyeshuri benshi n'ubu bamwe ndabigisha online buri joro saa 4 mba ndi kuri keyboard nigisha abanyeshuri hirya no hino ku isi, muri Amerika, muri Canada, i Rwanda, i Burundi. Mfite abanyeshuri benshi na hano Nairobi, hari benshi. Hari n'abandi banyeshuri banyigana ariko tutaba turi kumwe live. Abo nabo ni abanyeshuri. Nimba umuntu abaye promoter w'ikintu ukacigana, nuwango uri nka photocopy yaje, igihe naje baragukuraho
kuko ibyo wakora si ibyawe bifite nyirabyo mu gihe rero ubyiganye jewe mfata ko uri umunyeshuri wanjye nubwo ndakubwiye ngo icara ukora iki mu bamaze kumenyekana muri abo wagiye wigisha gucuranga cyangwa se abamaze abakunda kugaragara cyane watugiramo nk'umwe cyangwa babiri wigishije ariko ubona kabisa bamaze kugera ku rwego rwiza uretse babiri novuga n'icumi kandi bari bavuge ari mu bihugu bitandukanye anyway novuga nk'umwana witwa Nzungu abi Rwanda umunyeshuri wanjye nzana mbivuga no kuri media kenshi namutoje kuva kiba igitaramo kugeza aje i Rwanda ubu ni umunyeshuri wanjye umba hafi ndetse niwiza numva ndagira ngo nosingirize mugenda arasingiriza Gasimiyoni atarakura ngo muheze aha undi tuvuga n'umunyeshuri wanjye none ni Clement nabivuze kuva kare naho n'umunyeshuri wanjye karazamuka mu rwego rwiza ndetse amaze kugafata imbara afasha gake imbaraga uwo ni Clement hari umwana uba muri Amerika witwa Birori sinzi atumiye sinzi ndageraga muri Amerika aba gusa muri Amerika byabaga i Burundi umunyeshuri wanjye hari umwana witwa Marondo yabaga i Bugande aje i Burundi yagendeye muri Amerika avuye i Burundi umwana n'umunyeshuri wanjye acuranga neza mu buryo ki budasanzwe hari undi mwana ucuranga i Kigali ucuranga ikabuga twe i Rwanda hazatuyobera hari umwana witwa Trésor nawe karacuranga neza umunyeshuri wanjye kuri ubu ni Kigali ka baramukoresha cyane abo bana hano ho baruzuye hano ari Nairobi abo bose bacuranga mu makanisa bose n'abanje abo bose bacuranga mu makanisa abantu bacuranga ibisirimba benshi n'abanyeshuri banjye ni ukuvuga ngo mfite abanyeshuri benshi abo niyo mbashe kuvuga muri Kongo barari Bukavu hari undi mwana uhari usengera mu itorero bita Source du Salut ni ukuvuga ngo ni benshi abanyeshuri ni benshi Nairobi baruzuye i Rwanda baruzuye i Burundi bamwe sinkibibuka amazi baza banyandikira bamwe bari hanze ngo master maître singimenya bariho ko ndagenda gasaza ese undi umuntu yifuje ko umunyeshuri wa mbere yabigenza nukunyegera kuko sinzere ko gushaka umunyeshuri wanjye uzazumbwire ati ndifuje ko wafasha mu byukuri jewe nzafasha ntaco nsabye abenshi bigisha batanze amafaranga jewe nababwiye mushinzwe gufasha ubwoko kubera ko sinza nifuza ko nogenda mu ikanisa risigare gutyo banifuza ko nogenda byibuze bakazovuga ngo hari umunyeshuri runaka yatire neza niwo mugisha wanjye ushaka rero ko mufasha n'uwifuza impano yanjye ko twafashanya mu by'ukuri muhaye ikaze babyumva bari kure nigisha online twavugana ababyumva bari hafi bondeba tukabonana tugafashanya tukiga uko nimba ndiho ejo sinje haza warundi sindi igiti ngo nzoramba umusejame imana nizi ibihe asigaje byo kubaho sundi be acuranga igisirimba gusa cyangwa acuranga n'izindi njyana sino try igisirimba gusa kuko ndi umucuranzi ndi mu rwego mpuzamahanga acuranga ikizungu neza kimwe n'abandi ico badashoboye basha guciga ma YouTube n'ahandi nanjye n'ibicyo gahunda yanjye si yo gukora studio sinabifite no kubikora
ahubwo gahunda yanjye ko ndabisengera Imana izampa ibyuma gusa bya muzika zuba ngenda nesta niko kuri stage nama mvuza gusa mvuze subira nzinge ndahe abumva bakire kubera ko ndabizi nimba Dawudi yaracurangaga imyuka mibi ikava mu bantu abarwayi b'igicuri bagahembuka kuri nizeye Imana 100%. Ko no kujya abanyakenya bazakora ama crusade yanze ko no kwesta ibizuma navuza muzika bimuga bigabo uvuze gutyo uranyibutsa hari amakuru nigeze kumva ngo wigeze gucuranga mu muntu urwaye kanseri arakira ayo makuru yaba ari cyane uretse nayo anyway ibyo byabayeho hari n'undi nacuranze nk'umwana warwaye ikibyimba baramuvuje birananirana gihita giturika anyohereza $700 gituba arambwira ngo kubera ko wacuranze umwana wanje ikibyimba gigaturika sinubwina ndagwaye tu around hari benshi bambwira ngo nari ndwaye uracuranga mu ngomba y'umutara uwo kanseri yari hehe muzobaze mwebwe aho ayo mwayakuye ni ukuvuga ngo mbaze ko urugero hari kigiye kimwe twagiye ahantu ndacuranga abantu bikubita hasi barahwera mu ikanisa kubera sente mwebwe mumbonye ubu nyine naravanze sente n'ikizungu kiri mu mavuta ya mbere arya y'umuriro nagaza ncuranga ibintu bigacika mu ikanisa abantu nigeze kujanda gucuranga umugore umwe yamayamiza reka mbasetsa abantu bari online ngo ayi wowe ngo bewe ngo ngimfe data we tingaho pfa mukecuru we numva sijo wa ucuranga numva n'ikindi kintu kiri kunkoresha amasaha aho natangiye abenshi barabizi twari kumwe mbere natangiye saa 5 saa 9 za niposho nimugoroba dutangiye amateraniro ngeza saa 5 zo ku cyumweru uretse nico nahi gitaramo hari abayimbe twari kumwe ndetse bamwe bari n'abandi bari Uganda ayi gitaramo natangiye gucuranga umugoroba sinibuka amasaha hari kuwa gatandatu ngeza kandi saa 5 zo ku cyumweru terana amateraniro ntoze ndahinduye imyenda habaye ibintu bikomeye hari imbaraga z'Imana gahunda zirakorwa abarwayi barakira abantu Imana ikora ibintu bikomeye abantu kugeza aho binjira mu bigo bikomeye bya leta batamenye ukuntu binjiye bakamamena ngo ukuntu twokama twinjira ko mu gipango ca polisi twadusirimba abapolisi bakamabona abantu baruhutse turi mu gisirimba igitarama hano kuri restoration hanze umuhamya ni Kabuye Uganda president wa YUM twari kumwe ubanza Nzabakiza twari kumwe nimba tibesh n'abandi bayumbe bana bari kumwe turasirimba ngira imbaraga bene za zindi ziteye ubwoba ico gihega mwibuke igisimba casaze citwa amashahi aya mashahi niwo yashahiriye namanyashahi Yesu agenda akora ibitanga kandi jewe ndakanacurangira igisimba nkumva n'izina ryacu riraje amashahi nije wacise amashahi timumbaza ngese amashahi yaje natekereje guta amashahi ko amashahi ari imvura natekereje timubimbaza oya anyway nshaka kubabwira ko ibyo Imana yankoresheje apana jewe nakoze please ibyo Imana yankoresheje ni byinshi usibye ko ibyo tuzi ni biki kubyo Imana yakoze rwihishwa tutazi idukoresheje mu byukuri simbivuze mu rwego rwo kwirata simbivuze mu rwego rwo kubwira abantu ko ari Imana yankoresheje bivuze mu rwego rwo kubwira abantu ko Imana izikora imirimo iyo twakoresheje impano zacu Beyi yakiriye amakuru nk'ayo ngayo ngo wacuranze umurwayi wa kanseri arakira byitwaramo gute byakira ayo makuru afete nabibabwiye kare
njyewe sinkunda ubuzima bwo hejuru, nkunda ubuzima buri hasi. Sijyewe sinkunda kwizamura. Akenshi iyo mvuye mu materaniro nza mfukama ku gitanda canje kabwira Imana ngo Mana ibyo nari mfite ntabitanze, ejo nzasubira mu yandi materaniro uzampe ibindi bisha. Kuko icuranze none cyane cyane mu bwoko bwacu tuhindura injyana, bazaba kumenyera, bazaba bashaka ngo umuhoro umusha mu maso yabo. Niba kubona none mu gatatu ati noneho yaratumaze, niko ngabatso tuvuga. Niba mbona mu kabiri na gatatu se yacuranze, noneho nyine mu kabiri ho adukoreye ibitangaza uzibifka. Niho rero utagenda wibagirana muri society, kubera ko gucuranga ni byiza ariko kandi no gukuza touch ni kindi. Niyo rero Imana ifashije abantu bagataha bafashije, kuko nige nimwe mu ncuranga abantu ndibavuga babwirije, ndibavuga baririmbye bakavuga ngo ariko sente ngo be yacuranze. Mushize mbere cyo gucuranga umukobwa umwe yamafata mu maguru yamarira. None se Bea, twihuta, ni iki gikora iyo urangije gucuranga cyangwa se akazi kawe k'umuziki niyo karangije, n'iki kintu ukunda gukora cyo kuruhuka kikurura mu matwi? Tacu umuziki wonyine uzunduhura, Umuziki wonyine zambibwira abantu umuziki bazawucuranga. Nyuma yigeze gucuranga ahantu aracuranga ndarira apana bene bijya by'abana byo kwigirisha, numva ibintu birahindutse ndarira.